Umwami Kigeli ndahindurwa urwanda atangaza ko amategeko y'urwanda abandanya kubangamira itahuka ryiwe kandi ko yifuza ko atamunyarwanda yokongera kuba impunzi mu kiganiro umuvugizi w'ibiro by'umwami Boniface Benzige yagiranye n'ijwi rya Amerika yarabeshuje amakuru yaramaze iminsi akwiragizwa ko hari ibiganiro umwami Kigeli yagiranye n'intumwa za leta y'urwanda ariko ntibahirize ibyo bumvikanye Benzige atangura asobanura niba koko ibyo biganiro byarabaye niko ko byabaye amatariki sinibuka neza itariki ariko ni mu cyumweru gishize ngira ngo mu cyumweru gikurikira gishize ni ukuvuga mbese muri uku kwezi kwa 12 eh none se ninde wafashe ya mbere kugira ngo atangize ibyo biganiro leta y'u Rwanda yoheje delegation iyobowe na pastor Ezira Mpyisi kandi aziranye n'umwami kuva kera kuko ari n'umujyanama umwami Mutarango wa gatatu none se leta y'u Rwanda yasabaga iki umwami yamusabaga ko yataha nk'abandi banyarwanda bose ndetse bongeraho ko yafata pension bakamugenera ibikenewe byose nk'inzu amamodoka n'amafaranga yo kumutunga n'ibintu nk'ibyo ngibyo mbese ni ukuvuga izabukuru z'uwigeze kuba umukuru w'igihugu ni nkabyo mwese hari icyo ku ruhande rw'umwami hari icyo we yasabye u Rwanda muri iyo mishyikirano umwami yasabye ko ibyerekeye itahuka rye zamenyeshwa abanyarwanda bose bigakorwa ku mugaragaro yanifuje ko ikibazo cy'impunzi zose ziri hanze cyakwigwa zigataha mu mahoro zabiza abahutu zabiza abatutsi bose impunzi zose ziri hanze yarobanwe z'abanyarwanda ziri hanze kuri icyo kibazo cy'impunzi ubwacyo hari icyo leta se yaba yarashubije bemeje ko bagiye kubyiga bakazabaha igisubizo ryari ntabwo tuzi igihe nta gisubizo bazana kandi inshuro zose bagiye banaza ese ntabwo ari rimwe uyabaje kenshi yee ndetse ubwa mbere Perezida Kagame ubwe niwe wivuganiye n'umwami ariko buri gihe inshuro zose bagiye baza nta gisubizo bazana ahubwo bazana ibindi bishya ubwo se bikaba ariyo mpamvu umwami adataha umwami nawe yifuza gutaha arabishaka rwose kandi ahora nawe abivuga ariko hagomba kwigwa uburyo byakorwa mu nzira nziza nko kwiga umutekano kugira ngo ibintu bitungane ntabwo yapfa kugenda gusacyo muravuga umutekano we ku giti cye cyangwa umutekano mu gihugu muri rusange umutekano w'igihugu muri rusange nawarimo none se ubwo azataha cyangwa ntazataha azataha ibyo ni ngombwa arabyifuza kandi nawe arabivuga ariko agomba kuba ibyo byitegura uburyo yataha no kureba umutekano we ese iyo muvuze kubirebana n'ibimutunga amafaranga amamodoka by'umuntu wigeze kuba umukuru w'igihugu umwami ashobora kuba umuntu wigeze kuba umukuru w'igihugu ibyo ni ibintu byavugwa nyuma yabaye umukuru w'igihugu kandi nta n'uwabihakana agomba gufatwa nk'uko yabaye umukuru w'igihugu ntabwo yafatwa nka rubanda naho kubitangaza se ku mugaragaro murumva leta y'u Rwanda yabikora mu buhe buryo ni ku maradiyo ku mateleviziyo mu binyamakuru byabyenda gute bavuze nk'uko babivuga mu binyamateka yuko hari komite ndetse n'ibigenewe ibyo komite icyo itekereza yari kuriye kubibaza abanyarwanda bose nabwo ibyerekeye umwami ntabwo ari iby'umuntu umwe nicyo umwami yifuza kandi nicyo gituma adashaka yuko bibamwe ntabanga ryabyo igomba kuvugwa ikagaragara ntashaka ko biba mu rwijo hari indi tariki mwahanye yuko muzongera kubona n'intumwa z'u Rwanda iteka iyo bavuye ino nta tariki baduha batubwira ngo bagiye kubyiga tugategereza biterwa n'igihe bazigiye n'igihe baza kutubwira igisubizo ariko uko babikoze mbere igihe cyose nta na rimwe bagarutse ngo baduhe ibisubizo z'izo twavuganye ahubwo bazana ibindi bishya ubu rero biracyari mu kirere n'ubu biri mu kirere ntabwo tuzi uko babigejeje n'uko byakiriwe n'uko niba byaranemewe hari ikindi mwumva mwakongeraho icyo nakongeraho nyine ni ukumenyesha abanyarwanda yuko umwami yifuza gutaha igihe cyose kandi arugunda u Rwanda akunda n'abanyarwanda nta kintu yumva cyamutandukanya nabo bwana Boniface Benzige ndabashimiye cyane urakoze cyane ngaho mugoroba mwiza rero nawe urakoze kumbaza ibyo bibazo kuko ni byiza kugira ngo abanyarwanda bajye bamenya ibibaho kuko ubundi hazi ibintu by'impuha bigatuma rero abanyarwanda bibaza niba ari ukuri cyangwa atari ukuri ni byiza ndetse yuko n'uzajya agira icyo yifuza kumenya ku byerekeye umwami nta kibi kirimo bajya batubaza kandi twabibasobanurira.